Ese murabona ukuntu Dani akomeje kugenda ashaka kuba yatereta Tricia? Ese ibi bintu murabibona mute? Kuba amuhamagara bagahurira mu modoka bakaganira ari bonyine, aho kugira ngo ajye mu rugo babe baganira yicaye. Ngira ngo ibi ngibi nibyo Tricia ahise amubaza, aravuga ati: "Ubundi ni ukubera iki umbwira ngo nze hano mu modoka abe ariho tuganirira? Ni izihe mpamvu?" Ngira ngo Dani rero yamusubije ko impamvu ataza hariya mu rugo ngo abe ariho baganirira ngo ari uko ngo aba ashaka kuba nyine yaganira nawe, ngo mbese babe bakumvikana neza, ngo kandi aba adashaka kuba yajya hariya. Ariko ngira ngo Tricia ahise amusubiza neza cyane, aravuga ati: "Impamvu utaza hariya mu rugo ndayizi, ni uko uba uri kugira ngo Nana atabona turi kumwe, kuko Nana agukunda." Ngira ngo murabyiyumviye neza rero ko Dani ubu ngubu amaze kumenya ko Nana amukunda. Ubu ngubu tayari yamaze kuba yabimenya, ariko ahise asubiza Tricia ati: "Ubu ngubu se uri kubona njyewe ndi umuntu wakundana na Nana?" Ati: "Kariya kana." Ahise avuga ko rero Nana ari umwana cyane ku buryo atakwigera akundana nawe. Ngira ngo Tricia ahise abyumva. Ese ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bite, ko tuzi ko Nana akunda Dani cyane, ariko Dani mukaba mwumvishe ukuntu avuze ati: "Nana ni akana, kandi nkundanye nawe nabamuhohoteye"? Ibi bintu bizaba byagenda bite, guys? Gusa reka ngusabe, niba utari wakanda subscribe, kugira ngo uyikande, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugeraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Kandi nkusaba kugira ngo dusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu uri kubibona. Ese uratekereza bizaba byagenda bite? Uratekereza bizaba byaherera hehe? Ndagira ngo ujye muri comment ugire icyo utubwira, udusangize igitekerezo cyawe, maze dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Ese weho urabona ibi bintu bizagenda bite, ko tuzi ko Nana yimariyemo Dani, akaba amukunda byo gupfa? Ibi bintu bizaba byagenda bite? Rwose turabizi neza ko amukunda cyane, ndetse murabibona neza ukuntu ahora amwoherereza impano. Ese bizaba byagenda bite ko Nana ibi ngibi atabizi, ahubwo Dani impamvu atanabibona ko amukunda ari uko abona ko ari umwana, ndetse atabasha kuba yakundana nawe, ngo dore ko aramutse akundanye nawe yaba amuhohotera kuko ari umwana? Ibi bintu bizaba byagenda bite? Ariko ku rundi ruhande mubonye ibintu bibaye ubwo Dani yaganiraga na Tricia, yavuze ati: "Njyewe nyine mba nshaka kuba naganira nawe, kuba wari ufite umuntu mwakundanaga agahita yikundira undi," ati rewese kuba yarakundanye n'undi mukobwa, ati: "Rero mba ngomba kukuba hafi, tukaba twaganira kugira ngo ibyo bintu ubashe kuba wabivamo, ndetse unabashe kuba wabyirengagiza." Ese ko ibi ngibi amaze kuba yabimubwira, Trisha tukaba tubonye ahise yivumbura, agahita asohoka, akavuga ati: "Reka fungura imodoka yawe mve muri iyi modoka yawe." Ibi bintu muratekereza ari ibiki, guys? Reka mbashimire mwakomeje kubana natwe hano muri kiganiro, nkomeza kwibutsa gukanda subscribe niba utari wayikanda, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugeraho ku gihe, ukomeze kugenda twiganira kuri filime yacu The Homeless Girl.